umukunzi wacu yagize ati ese kugira umukunzi bikuraho ko wararikira abandi ino ngingo kikomeye ubu ngubu kuba hari umuntu uri muri relationship byakoraho ko ashobora guhura na Miss Ruganze ntamurarikira muze kutubwira ni ikiganiro tuba dufite ingingo tugiraho uko umuntu abyumva ubundi ubyumva ute niko tukunda kuvuga ubyumva ute wowe ni umwanya wawe ubyumva ute mu kiganiro Ruganze TV show tekereza nawe abantu mujya muhura mu nzira mu muhanda mukorana mwigana uri muri relationship cyase ntuyirimo uyirimo ese bikuraho ko hari uburyo runaka umuntu runaka ajyararikira abandi kubugize kuba uri muri relationship ukagira yankomanga yes ntabwo bikuraho kurarikira abandi kuko agitsina gabo baremye mu buryo bahora baractive naho mwebwe twebwe bigira koze nge ntabwo mubararikira nge ntabwo nareba gutyo mu ngatambutse mite ngira ibintu niyumvamo murinzi ariko fete attention hano turabishyira muri kote byiri yego hari ukumurarikira by'ubushake kumva wenda mwakora sex yes mwakora imibonano hari no kumukunda like kumucrushing ko ntabwo umuntu crushinze bivuze ngo yise umushaka buriya nge umusore abona umukobwa ari kwizunguriza nyashi cyangwa se afite ukuntu ari kugenda yimodaringera nubwo naba nabyinshi ariko mfite akagendo mfite nsindi gusa neza umubiri ugatume rutyo kayita usheshe urumeze umubiri ukaba uri kuvuga ati reka reka wigenda hagarara ni hagarara hagarara hello hi Rwanda hi our people hello friends and family how are you it's your girl Miss Ruganze Poet AKA Fiete twagarutse cyane. Welcome kuri M250 TV ni kiganiro cyacu Ruganze TV show Fiete namaze kuguhikaze cyane. Thank you. Iwawe muri studio zacu zo muri Natire nk'ibisanzwe. Nyuma nange ndi muhire psychologist cyangwa se Mr. Ruganze kwa ndi kumwe na Miss Ruganze turi team Ruganze. Yego. Turi team Ruganze kuko dushyize imbere ko abanyarwanda twagira imibanire ihamye myiza imibanire buri wese yishimira kuba arimo iyo uri mu rukundo ukumva uri proud yabyo ukumva utewe ishema no kuba ururimo ni ibintu bikomeye cyane cyane utewe ishema na relationship yawe of course n'abadukurikira rero twabifuriza ko baterwa ishema na relationship barimo kubera ko uriya kuburiho relationship waburimo ni kimwe mu bintu nyine twavuga ko bigutera ishema kubera ko iteka nyine nibyo bihurugende cyerekezo cyacu twese dukora dushaka kugira imiryango kandi ntiwagira umuryango utagize umuntu mu byumva kimwe yes twagarutse mu kiganiro cyacu tuvuze menshi ariko twagira ngo tubanze twumve ubundi ibi bintu mwa mubyumva gute ibintu bya Ruganze TV show mwa mwumva impamvu yabyo yego nuko turari gushinga nuko tuganira ku ngingo zubaka urukundo bakunzi bacu rero tumazana iki yego umukunzi wacu yagize ati ese kugira umukunzi bikuraho ko wararikira abandi kuraho ko wararikira abandi ino ngingo kikomeye ariko ubu ngubu kuba hari umuntu uri muri relationship byakoraho ko ashobora guhura na Miss Ruganze ntamurarikira muze kutubwira ni ikiganiro tuba dufite ingingo tugiraho uko umuntu abyumva ubundi ubyumva ute niko tukunda kuvuga ubyumva ute wowe ni umwanya wawe ubyumva ute mu kiganiro Ruganze TV show tekereza nawe abantu mujya muhura mu nzira mu muhanda mukorana mwigana uri muri relationship cyase ntuyirimo uyirimo ese bikuraho ko hari uburyo runaka umuntu runaka ajyararikira abandi so dialogue itangirira hano nge na Miss Ruganze turaganira namwe mukagenda muganira cyangwa se mukanatwandikira muri comment mukatubwira ati rero twe tubyumva gutyo yego batwandikira muri comment n'ubundi batubwire ese kugira umukunzi bikuraho ko wararikira abandi bibikuraho ku ruhande rwanjye ni oya
kurari kirundi pos ni ibintu biturimo wenda kubabona umuntu kumvira mukunze aha ruko nifuza wenda ko mwaba incuti ariko wa muntu kundi teka iyo giye gukora ikintu kibi biragukomanga yego akavuga ati uriya muntu ni mwiza twabone incuti ariko ndi muhana mfite sheri yego ndi muri relationship yindi kandi nta kintwaye nanone rero ngo se namureka nkagiya kururi ya wenda ananyemereye cyangwa se nawe yampofotse nkuko namukrashinze yego nkazasanga ndi kwicuza impamvu naretse wa wundi bigatuma nyine uvuga ati okay ni mwiza ariko nkomeze mfite sheri yego ukahita wigarura yes yes defiete Miss Ruganza tubwiye ukuna byumva kandi koko uravuga uti ndumwizerwa ku mukunzi wanje ushiri wanje ese koko nubwo hari n'igihe umuntu regaza akagutereta akakubwira ati nyina akwikundiye bona ari ni boga ari ku mukobwa cyangwa se ubona ari na mwiza ku muhungu nyine ari mukobwa uteye neza ahuti ese nkate ngende mureke maskino wanjye kuba ugize kuba uri mu relationship ukagira yankomanga yes ntabwo bikoraho kurarikira abandi kuko agitsina gabo baremye mu buryo bahora baractive naho mwebwe se twebwe bigira koze nyo ntabwo mubararike wowe ubwawe ushobora kubyiyumvamo cyangwa se kubona umuntu gutse nje ntabwo nareba gutyo mu ngatambutse mite ngira ibintu niyumvamo muri ariko fete attention hano turabishyira muri kote byiri yego hari ukumurarikira by'ubushake ko ukumva wenda mwakora sex yes mwakora imibonano hari no kumukunda like kumucrushing ko ntago umuntu crushinze bevuze ngo yise umushaka yego buriya nje crushinze cyane turabitwara kuri kote zombi amen hari waruvuze ku bahungu ko turi active mu buryo bwo kubona umuntu tukamva twahita yego dore bakagenda ameze ngo agayagwa muri gore mini uburyo navuga uburyo ubundi ibintu nzi byinshi cyane abakobwa bakrushinga I mean du crushinga ko nange ndimo yego shora ko no mungu iboga hey kafa tumana we icyama tukabishuti icyama nkamuho akamubera nyine tukabishuti basi tukagenda namfashe mu kiganza ariko ibyo nkeka ko ari umwe kwijana wenda ntekereza ko ashobora kuba asanzwe ahari ibintu akora nyene wenda akaba ari umuntu ukora sex ni wenda yabona nuri akavuga ati wenda yabameze nka gutya na gutya yagenda gutya na gutya ariko twebwe bisanzwe uramureye ukavuga ati basi uramutipe ni mwiza pe sha umva ati bwicyanyereka sheri we kibase cyama tukamututi kibaze nka buri ya mpobe yebaze nka buri atugendanye mu nzira yes byivuze basi no twafatana gafoto so nyine ibintu biraho aho ni kuri kote y'abakobwa yes no kuri kote y'abahungu nabyo nibyo kubona umukobwa mwiza ukamurarikira cyangwa se uri umugabo ukabona umugore wundi taru wawe nubwo muri bibiliya babibuza ariko ntibibuza kuba mu buryo buri biologique nkuko yubivuga miterere yacu amaso yacu rero arareba kandi areba ubutumwa abujyana ku bwonko ubwonko nabwo bugakagira ibyo bukora buriya rero umuntu ni mugari kandi aracanga nago ndasobanukirwa muntu amaso arareba umuntu ugaseka yego mu kanwa hakavubukamo amazi ukayitobye urabyindimi cyo kurya cyangwa se ari nk'icyo kunywa ubona kibishije ukarabyindimi kimwe nuko umusore abona umukobwa ari kwizunguriza nyashi cyangwa se afite ukuntu ari kugenda yimodaringira nubwo ntaba nabyinshi ariko mfite akagendo mfite nsindi gusa neza umubiri ugatuma rushya ukayita ushesha urumeze umubiri ukaba uri kuvuga ati reka wigenda hagarara ni mwiza hagarara yes nyine ni n'uruhare rw'imiterere yacu nyine ubwonko butanga komande urumva apfa kuba wabonye umuntu ukamwishimira kubona umuntu ukamwishimira birahagije noneho ugasigara ahubwo urwana n'ibitekerezo twavuze tuti ese topic yacu yavugaga ngo ese kugira umukunzi byakuraho kurarikira abandi yego kurarikira cyangwa se kwifuza cyangwa se gukrushinga cyangwa se nyine kumva wahita ubona umuntu ukumvura mukunze ibi bintu rero ntabwo biraba
njyewe ku ruhande rwanjye ntabwo numva ko kugira umukunzi byatuma utararikira abandi urabararikira ahubwo ukibuka ko ufite umuntu aho ni naho ngira ngo twitse tugana kandi udashaka kumuhemukira yego kuko hari igihe wagendera mu rujijo wa undi crushinze nawe agatana kwemerera yego ariko ugasanga byari byagahigato birarangiye wa wundi byamubabaje nta hantu bunahera umusambi babaze buriya bibaho ko umuntu udakunda byukuri utifuza no kugumana nawe agutandukanya n'umuntu ukunda utifuza no kurekura yego utifuza gutaka kubera irari yego yes aho niho nifuzaga ko dutinda tugana ku musozo irari ryo biragoye kwaricika bitewe n'imiterere y'umubiri wawe bite kuko already urareba keretse uri impumyi uzabona umukobwa bone ni mwiza kandi ufite uwo mukundana uzabona umuhungu mugabo bone ni mwiza bone hari icyo yaguha bitewe n'ibyo uri kwibwira muri wowe bitewe n'ibyo uri kubona ibyo bintu birashoboka ko utabihunga ntago wabihunga ariko impamvu nk'abantu tugira umutima icyo bita umutima na no kugira ngo tubashe kureba gushyira mu gaciro dufata icyemezo ingingo yo gufata icyemezo urukundo rwanyu n'umuntu mukundana ruri ku kihe kigero kizagufasha kubona undi muntu ukumva umugira irari ariko bikagiraho bigarukira ubundi naho bya bindi byose tugenda tuganiraho uburyo mwakundana uburyo mwakubaka urukundo uburyo urukundo rwaganza nimuza no gusubiza amaso inyuma ibi biganiro tugenda dukora ni nka pratique ya bya bindi twavugaga ni gute abakundana bitanaho ni gute abakundana bubaka urukundo ibyo byose ubu rero muri ibi biganiro muri izi dialogue tugenda dukora kuri izi ngingo ibibazo twibaza igihe rero ugeze mu muhanda ubonye umukobwa ari cyangwa se ubonye umuhungu hari igihe ugira ngo amahirwe mugahura mukicara kuri table imwe mugasangira yego igihe rero urukundo rwanyu muzamwarwubatse na wa wundi bikagufasha kucika iyo table yego aha ngaha niho ruzingiye yego buriya rero irari ryo rizaza umvura mushaka umva ukunze undi muntu ariko rwa rukundo rero sasa ese ruraganje rurakomeye cyane cyangwa uzahita umubwira uzamwandikira aka message umubwira uti sheri rero ndi kubona ibi bintu bidakunda tubivemo ubundi naho rwa rukundo rutubakise neza bita birugendekera we rero nanone ntago wakabaye ufata umwanzuro igihe ukiri mu rujijo yego wishyira kuri umukunzi wawe kubera ufite crush wagira crush ko naryamuka wakomeza uri kurota wa muntu ukamutekerezaho wa mukunze ariko umwe mwari muri kumwe by'ukuri muri gukundana wituma abibona ko hari ikintu kiri kuguhuza ngo wamugiye kure kuko iyo crush yawe ese buriya kuba yambwira sheri we iby'umukrush yabonye buriya sesawa ntabyo nziri ko si ngombwa ariko ko abigira ibanga igihe cyo keretse ushaka n'ubundi kumutendeka cyangwa se kugira ngo wenda uvuge uti anytime hari uyu mu crush yanavamo ariko ubundi niba uri mu rukundo rwa nyarwo ushobora no kubwira sheri ukamubwira ati hari umuntu nabonye ndamukunze nyine abandi mu mutwe ariko nanone uko dukunze guhita turakara ntago twakara none se nyine wamubonye mu crushing wamukunze kandi nge nawe turakundana ese nawe nagukunda nge nawe turekana umusange nibyo ushaka urwo rukundo nyine wamukunze nawe wifuza ko yakakugiriye mu gahuza uri kumva ruri bugane ruratugirira sizihe nyungu twembi nk'abantu bakunda nizambaraga z'ibiganiro kuko hari n'igihe muba mugenda mu muhanda mufatanye ikiganza genda muganira kubera ko mwisanzurana ukaba wabona nk'uri umutipe ubonye umukobwa sheri amukobwa ni sawa kubera ku buryo muba muri kubiganiramo ari blag yes doko uburemere wabihaga uri umwe wabiha uri umwe butandukanye n'uburemere mwembi mwabiha ko birangiye murengaho ngaho mwamaze kubifata nk'ibintu bisanzwe kandi already wabimumenyesheje yego buriya hari utuntu nagiye mbona dutrendinga nkaba ndi kumwe na sheri wanjye turi kugenda mu muhanda nareba nkabona umukobwa koko mbonye ateye irari sheri nkatamwereka do
dera kantu sheri wa mukobwa ugari kurenga buriya hari ngiye mungu nawe yamujisho yaba ari kureba muri phone yanje nyatamugira ngo akareka gukomeza kumureba akamuprotege nkamurinda akamurinda none ari akantu nabonye umukobwa nyine yari kumwe n'umuhungu bari kugendana gutya isanzwe nyine ari ababese ari abasheri yego umukobwa baraje nyine bakufasa uwo musheri w'uwo mukobwa aje ayambiriye umukobwa kuna moyambiri rabona umutwe wa wagiye inyuma yu atahereza fone ye uwo musheri uwo mushuti we umuhungu ayandikamo nimero aramuhereza umukobwa aragenda undi nakomezanya na sheri we yego umukobwa agenda imbere ahitahamagara areje abona ahita ku mukobwa nyamuhungu kubera ko akunda uwo mukobwa kandi yabonaga ko uwo mukobwa ashaka kubasenyera yamuhereje nimero z'umukobwa umukobwa abonye bamuhaye nimero za mugenzi we yahise akopararakara areba ngo hanyi nari kureba uwo muhungu uti wankoze uwo muhungu nawe atamugira ngo cyane ndavuga ati cyase aka kantu karangishije yego buriya ushobora kuza nkabona ko nyine bishaka kumuzanamo kandi njye simbirimo sinshaka no kujya mu bintu bizatuma nisobanura kuri sheri wanjye ibintu bita nyine ntashaka kubanza nimero zanjye namuhereza iza sheri noneho azaguhamagara runaka ari uramushakira iki urinde nawe uhari ejo ahamagara imbe niwe witabye azagera hakuze ubwo ni uburyo bwawe sasa mwebwe bandi bakunzi bacu mwebwe mubigenza mute kujya murinda abashiri banyu niba crashinge cyangwa se ntibatwarwe n'abandi ariko cyane ko nashobora ushobora no kumuhizawe akaza kuguhamagara ukumva ari kugupropose akamubwira ati ngiye mfite umukunzi yego hari igihe ahita hari igihe nyine yego hari igihe acika intege akavamo cyangwa akavuga ati nta kibazo basi reka twibere inshuti tigusa iyo tuza kuba twaramenyanye mbere nakifuje ko tuba inshuti birenze ibintu ariko n'abana rwa rukundo mukakomeza mukarwubaka yego mugakomeza mukarwubaka kuko kugira inshuti aho ngaho ntabwo bikuyeho wa muntu wawe w'umwihariko keretse bise musezerana byemewe mukamucikana burundu ariko twizera ko abantu bakundana mushobora kurwana ku rukundo rwanyu cya mbere ni ukuri cya kabiri ni bya biganiro byubaka rwa rukundo na kwa kuri kose n'ibiki byose cyane cyane kuganira buriya ibintu byatangiye kuzamo guhishanyamo ibintu bijye bitandukanye biba bibi niho bihera niho bitangira gupfa ni kwa kundi inzira iba yatangiye kuzamo ibyatsi urumva yo mu gihishanya yo mutangiye guhishanya rimwe na rimwe ugira utwubika utwubonye tugucarenje inzu ukatubika ukazisanga waradeviye watangiye kumubangikanya n'abandi yes kubera iki ufata abantu ukunze ukabaha umwanya ukamuhisha amabanga iki n'iki ugasanga noneho ba bandi nabo iyo batangiye kukwitaho ibindi bindi urukundo rwawe ruri kugenda mu marembera twaganiraga kuba uri mu rukundo kuza kugira abandi ukunda cyangwa se wishimira cyangwa se urarikira twamaze kubona ko rimwe na rimwe irari ribaho kurarikira abantu bibaho kugira abantu ukunda bibaho ariko akabaho kwa kuri akabaho cya cyizere uba ufite uwo musanzwe mukundana mukaba mwagumya kubaka urukundo rwanyu kandi nabo bantu ukagenda ubakwepa kwepa byoroshye cyane se ntitwasoza ariko baze kutubwira nabo uko babyumva niba bakundira mwandike muri comment nifite anabakundira muganire ku ruhande muganire uko mubyumva yego yes fiyete wakoze wakoze nawe natwe turabakunda cyane ikiganiro cyacu cyo nakagaruka ni Ruganzu TV show tugaruka mu biganiro bijye bitandukanye byubaka imibanire n'urukundo ndetse tukanagaruka no mu bindi biganiro hano kuri M250 TV ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe hanyuma si twabura kubabwira ko mukeneye kugera abo muvugana nabo inzobere zitandukanye dufite inzobere dukorana mu bijyanye n'imibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe ukeneye kugira uwo muvugana bitewe n'ikibazo mufite bitewe n'uburyo ushaka kumwisanzuraho dushobora kubahuza unyuze kuri adresse tuba twatambukije aho ngaho mu description ubundi ibintu bikarushaho kugenda neza so guys turabakunda cyane naho utaha bye ciao.